Mukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Reka twakire MC kandi na Musa. Mubanze mukoma amashyi, bumva ko muhari. Amashyi menshi cyane ku bana b'Induba. Nimba uri proud y'aho ibishingwe by'iwawe bijya, koma amashyi. Ntabwo bijya iwabo, bijya mu murenge batuyemo. Ntabwo bakiza kubitwara, ni ikibazo cyo kutishyura. Ariko kawunga n'inyama gusa se urayirya ukayimara? Iyo uriye akawunga n'inyama nta kintu ujugunya? None se umufuka wa kawunga muwushyiranye nawe murawurya? Murawucanisha. Mwageze muri VIP gute? Reka twakire MC kandi na Musa. Ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane. Twakire abana b'Induba n'impanga, mubaha amashyi menshi cyane. Hello guys! How are you doing? Ah. Isho noneho byakomeye. Bigenze. Hi. Mwah. Ah, yes. Ah, mwah tu. Oh, wow. Yes. Ah. Ntakirimo. Oya. Nawe yamenye ko uri uwo mu mwanda, umuntu azunguje umutwe. Naho ubundi se? Ubundi twambaye nk'abasirikare aha ngaha. Uhatubona rwose yagira ngo turi abasirikare. Bo mu mubiri ariko. Oya. Umubiri kandi. Tubaye turi n'ab'umubiri twaba turi nk'irondo ry'umwuka. Gusa umubiri ukereka urwaye sida. Cyangwa se nanone tukaba turi abasiri, oya, tukaba turi irondo rivanze n'ibisambo. Huh? Ariko n'ubundi sibyo, batazadusuzugura. Urumva abantu mutubona aha ngaha rero, twavuze ibintu by'umwanda kare, harya ubundi twivuze. Murakoze. Nitwe Musikandi. Nanjye nitwa Musa. Turi impanga. Mu rugo abanyabishingwe tumaze kuba benshi, ndi kubumvamo aha ngaha hari undi munyabishingwe numvisemo. Bo urumva ntabwo turi abanyabishingwe cyane, ariko hari ukuntu dukazemo ukuntu. Iyo umuntu yakoze ibikorwa rero, ibikorwa buriya birivugira. Cyane. Umva munkiriremo hariya, ibikorwa byivugire, ntabwo nkunda kwivuga cyane. Oya, reka dusobanurire abantu wenda batari bahari ku by'iriya foto. Sikovi, bariya nibo batwibwe. Bariya ni twe. Urumva ko ari agaseko, tuba turi kuganira nyine. Ibi bintu hari ukuntu tuba twabigenje nk'umujyi wa Kigali hariya, ni ikiganiro tukagira uko tubikora. Kandi buriya buri show dutanga raporo. Ubwo rero twagira ngo niba tutabasuzuguye muduhe agafoto rwose muraba. Oya, twari kubasangaho ariko nta kibazo. Ariko nyamara njyewe banze nansuhuzana naguporofite. Kubera turi impanga ubwo yaba nsikamiye. Ngo mumuringanize rwose. None se Sikovi, Sikovi washatse ifoto nziza? Oya, iyi foto se ni mbi? Iyi foto se ni mbi? Oya, nahindure. Nuko si uwo mutipe. Karangiye. Ah, uyu mukoboyi ni ukasa. Murakoze cyane. Ah, guys. Oya, uba witonze. Amashyi menshi kuri mama w'u Rwagasabo. Murakoze cyane. Ubu abandi bamama bose bo muri karitsiye zatubacaho tubabwira ati mwamubonye, uvuga ati nuriye, utavuga ati cyane. Ambo. Sasa nk'uko mubizi, mbere na mbere nanjye reka mbanze mbasabe mukomere amashyi leta y'u Rwanda. Umva, murayakoma murava hano mwashyushya ibiganza. Tumaze kugera ku rwego rudasanzwe, aho mu gihugu cy'u Rwanda dufite umutekano uhagije. Abana bose baba barahuguwe cyangwa se bagakora n'ingando, ku buryo nyine utafatwa n'ubonetse wese ngo apfe kukwigondera. Gira vuba vuba twibaze. Noneho ngemba nibaza. Uba wibaza rata. Musa, nawe nkakubaza. Nanjye nkibaza wa mugani. Hoya, ntabwo ari we wibaza. Ninde se? Ni njyewe ukubaza. Ok, reka twibarize hamwe. Turibaza nk'ubu ngubu, biramutse bibaye ngombwa, nk'aba basitari bacu bo muri showbiz, nabo bikaba ngombwa ko bajya nko gutanga agasada hanze, mujya mubibona nk'uko ingabo zijya zibikora, zikajya gutanga umusada hanze. Oya, pana no hanze. Bakajya mu rugamba bisanzwe, tugasanga wenda ni nk'abo bantu wenda bayoboye urwo rugamba. Bakaba baba nko mu gisirikare cyangwa se mu zindi nzego z'umutekano, ariko n'ubundi bakaba bakora ibintu byabo. Muri kwa kuntu kwabo n'ubundi. Basanzwe bakoramo ibintu byabo. Okay, noneho wowe kafata icyombo, sibyo? Twohereza abantu muri misiyo. Ahubwo wereka nkoherezeyo. Yego. Nta kibazo. Uragerayo se? Ndagerayo. Okay, fata icyombo cyawe. Ese ubu nicyora? Make make se yo si imeze nk'icyombo nambo. 0029911 Smile mwanafunzi, do you copy? I copy. Liyetona mwanafunzi, aho ngaho bimeze bite? Urugamba rumeze gute? Nitwa Isimayeli mwanafunzi, ndagusuhuje. Oya, uri kuvugana nanjye, ndi kukubwaza urugamba aho ngaho rumeze gute. Tubohere, mbwira ukuntu urugamba. Aha turi mu rugamba. Yego. Urugamba ni iki? Eh? Gira vuba vuba, gira vuba vuba, gira vuba vuba, tubaze n'izindi batayo. Urugamba ni amakimbirane aba hagati y'ibice bibiri, buri kimwe gishaka gutsinda. Bishobora kubaho mukoresha intwaro cyangwa se ibindi bintu bitandukanye. Oya, ntabwo aribyo ndi kukubaza mwanafunzi. Aho ngaho mumeze gute? Muhagaze gute? Ese abanzi bafite izihe ntwaro? Mwebwe mufite izihe? Nk'uko ubizi, ntabwo turi kure y'izo mwaduhaye. Ndakubaza, mufite icyo aho ngaho? Mbwira. Dufite intwaro gakondo: hari amacumu, hari imiheto ndetse n'imyambi. Dufite kandi amabuye n'ibinonko. Hari abagore bavuza induru mu gihe umwanzi atwatatse. Hari n'abagore kandi bavuza impundu mu gihe tuvunnye umwanzi. Ku ruhande rw'umwanzi rero duhanganye, we intwaro afite ari kure yacu. Ku bazi neza iby'imbunda, uno munwa mbona, uno mututu ndabona ari AK-47. Ni imbunda yakozwe n'Umudage uvanze n'Umubirigi, ufite inkomoko muri Afurika, yitwa Kamariza. Oya, ndi kukubaza aho ngaho ese bimbwira, mbwira, komeza umbwire. Eh? Ndabona bombe mu kirere. Umva kandi, wakomeje kurondogora, none bombe iraje. Muhunge, bombe irica. Bombe ni iki? Umva, urapfira aho ngaho. Sinagenda ntagusobanuriye bombe. Urapfa ahubwo usobanura bombe. Bombe ni igitwaro gisa nk'igifite ubwibone, aho cyisasira abantu barenze umwe. Gikozwe n'utunyangingo amamiliyaradi, harimo amatomike ibihumbi n'ibihumbagana. Oya, none se ibijyanye n'ibifaru tubwire. Ahangaha bafite imodoka nziza zakozwe n'Abadage neza neza, ntaho zitaniye nk'imodoka ya DJ Didimani. Si ibyo gusa kandi, hari n'izindi modoka nziza nk'igikeri cya Franco. Ku batabizi neza, igikeri cya Franco ni Volkswagen. Ndi kukubaza aho ngaho, urahapfira ni ukuri kw'Imana. Ese ubundi afande, Gira vuba. ni gute twisanze aha hantu? Nyine ubwo nanjye mbaye afande. Wayafande se? Oya, harya. Ok, nyohereza ku rugamba noneho. 00 XYZ triangle. Liyetona Rumaga, dugope. Namaze kugutera icyumvirizo. Dore mama, wikiyumvira wiyongorera. Dore mama, nanjye ndahangaha. Dore cinya vuba vuba, jya kubita umangura. Dore disi we. Rumaga. Yego. Ndakubaza, aho ngaho bimeze bite? Urugamba bimeze bite? Mumeze mute? Abantu muracyameze neza uko mwagiye mwese? Oya, wikwirirwa wivuna wigiza mu byo kumeza. N'ubundi bijya kumera birabanza bigashora imizi. Ahubwo wowe winyuza muri byinshi undondogoza. Ahubwo dore ibyo nkubwira kandi nibyo mba nkubwira. Dore kandi dodo, naho iby'impumeko byo uri kumbaza nabyo, impumeko yo ku rugamba yo ntayo rwose. Ndabona imitutu myinshi cyane, imbunda nyinshi cyane zishoye z'abana. Rumaga, ndakubaza. Urongera Mumeze urambajije neza? Umwanzi kandi. arabatatse? Oya, abanzi twamaze kubakubita, twabarengeje impinga, tubakubita kibuno amaguru baragenda bararundura, tubambutse impinga, tubambutse ibikombe, turagenda. Ubu ngubu twicara Rumaga. Twicaranye dutumbi winyuza. Dore kandi winca mu ijambo. Ariko ubundi watoje umuco wa mufande, watuje nkabanza nkagusobanurira. Iki gitabapfa ubundi ni icyahe? Dore Rumaga. urugamba turicaye kandi dutumbiranye n'abadutwaye, dutegereje itegeko riturutse ibukuru, tukamenya niba abantu turi bubabomore cyangwa se tukabareka bagataha, bakagenda babara inkuru Rumaga. bavanye i Rwanda, bakamenya niba i Rwanda. Ndabashaka ari bazima. Urabashaka ari bazima? Ibi biragoye. Ibyo kubashaka ari bazima byo rwose, afande, nushaka ubyibagirwe. Dore kandi nkibivuga, ariko zibade, dore nkibivuga, dore imitutu y'imbunda iraturitse. Dore batangiye kutumenaho imburira zitukura, kandi dore urugamba rurakomeye. Dore kandi urugamba ruyobowe n'abagore, niko ndi kubireba. Rumaga, abagore se kandi? Umugore si umuntu. Uravuga umugore, umugore si umuntu. Utinya umuntu uva amaraso buri kwezi kandi akava ntawe umusharuye cyangwa umurashe, ibyo bikaba buri kwezi, kandi abagabo natwe tugakomya tukamwenjoyingaho. Ah. Windondogoza. Rumaga. Eh. Turaje tubohereze backup. Backup se y'iki kandi? Ahubwo wowe reka nkwereke, kankwereze ku rugamba. Kanigireyo. Okay. Ah. Noneho amarezo ahangaha ntari bufate. Roja, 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 roja. Roja, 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 roja. Lieutenant Sergeant XYZ 0029911. Lieutenant Sergeant Kamari, do you copy? Lieutenant Sergeant Kamari 002911. Do you copy? Lieutenant Ni Sergeant Ndahiro Valence Papi. Sergeant Ndahiro. Ninde uguhaye icyombo? Lieutenant Kamari ari he? Hari ahagana mu masaha y'isaa 5. Yego, komeza. Saa 5 byagenze bite? Hari ahagana mu masaha y'isaa 5 ubwo afande Kamari yageragezaga kuduha amabwiriza, umwanzi yaduciye muri humye abamurasha isasu. None ndakubaza aho ngaho, Lieutenant Ndahiro, ese afande yapfuye, yaje gupfa, byagenze bite? Aracyari muzima? Nabonye ari buze kutugora, nifatira imbunda yanjye ndakokinga ndamwiturikiriza. Kuko nanjye nashakaga kujya niyumvira ibivugirwa ku cyombo. Ndahiro Valence, iri kosa uraza kurihanirwa urugamba rurangiye, ariko kubera ko ari wari ukurikiye mu mapeti, komeza ubayobore nta kibazo. Yes afande. Uranashyanuka wowe Ndahiro. Umva abo bantu none aho ngaho se urugamba urabona bimeze bite? Ese mukeneye izihe ntwaro? Tubafashe iki? Tuboherereze intwaro, tuboherereze ibifaru, tuboherereze iki? Afande nawe urasetsa. Icyo dukeneye si indege cyangwa se ibindi bifaru, ahubwo turashonje. Afande, mu bintu twabatoje, ikintu bita inzara ntagomba kucyitwaza mu rugamba. Urumva ugomba gufokasinga ukareba urugamba. Urumva ukayobera abantu uyoboye. Uri kunyumva neza? Ndakumva. Okay, noneho kuvuye mu ijwi wa mbwa we. Ndakumva. Gutyo. Uri kunyumva neza? Ndakumva. Ah, byagiyemo. Hanyuma rero none ndi kukubaza, ese aho ngaho mbwira abanza aho ngaho mwabahashyije, byagenze bite? Wowe umeze ute? Afande, ubwo tuvugana aha nanjye bandashe isasu, ukuguru kumwe gusubira muri nyina, ubu mpagaze kuri kumwe. Umufaransa niwe wavuze ngo: "Après l'amour, la vie continue." Tugenekereje mu Kinyarwanda, nyuma yo guseba ubuzima burakomeza. Yari Ndahiro Valens Papi imbere y'iminwa y'imbunda z'abanzi. Nimwumva ntakivuga, mumenye ko nagiye. Abanyashuka ko badenze ubu baryamye, bwira bamugereranya nanjye, fasha mbamenye. Abakinga hongera inyana ubwatsi, abakinga hongera inka mu zindi.